Rutovu tuvuye aho. Mama we! Hehe! Shayitani, shitani wenyine ni umupampa wa metero nzovu utaragiye ngo ayagare ajye muri kariya gakungu kabo. Hashize amezi 2 abari kumedita, abari kumedita. Amakuru noneho twamenye ngo uyu mugabo igice kimwe ni ikirura, ikindi ni umuntu. Hey! Mvuze ngo iki? Mvuze, hey! Uyu mugabo igice kimwe ni ikirura, ikindi ni umuntu. Hafi y'aho ari kumeditira none babita abaryakariho. Hafi aho hari abaryakariho. Hey! Hafi aho hari abaryakariho. Bimeze bite? Bimeze bite? Shitani nawe yaje, hari abaryakariho. Nawe ni umuryakariho, ariko ubwenge afite n'imbaraga afite ntabwo bimwemerera gukora akazi nk'ako abaryakariho bagenzi be bakoze. Mbega mu baryakariho ni gitifu wabo, baramuzi. Dore kapita nawe bari mu kazi k'abaryakariho, ariko ntabwo yivuna. Araza akita, agaterura ibuye rimwe gusa yari depoze. Umunsi wose yiriwe medita, ubwo umubyizi aba awucyuye. Icyamamare ntabwo kigomba kuvunika, ntabwo kigomba. Nari mpfuye n'ibuye rimwe, agahita yicara, ubwo umubyizi aba awurangije. Buriya mu kazi kose uburyo biba bimeze, haba harimo umuntu uhumura ahita avayo imbere y'uwishyura ku kayuyuzo ke.